Red Blue JD. Yitwa Ariana Grande Butera, akaba ari umukobwa wamenyekanye cyane ku isi, gusa ariko niba utari umuzi ari indirimbo nyinshi cyane yakoze kandi zose zagiye zikundwa. Muri izo ngizo twakubwiramo nk'iyitwa God is a Woman, Into You, Seven Rings, Bang Bang, No Tears Left to Cry, One Last Time, Side to Side, Thank You Next, ndetse n'indi yakunzwe yitwa Stuck With You, aho yayikoranye na Justin Bieber, aho bayikoze rero kugira ngo izave mu bufasha bwo guhangana na COVID-19 by'umwihariko ku bana bazajwe na kino cyorezo. Wabyumvise yuko mu mazina y'uyu mukobwa harimo izina Butera. Iri zina Butera ni izina ryacu nk'abanyarwanda. Ushobora kwibaza uti none si uyu mukobwa hari aho yaba afitanye isano n'u Rwanda cyangwa se na Afurika yose muri rusange? Turetse n'icyo ngicyo se ari ikindi kintu uzi kuri Ariana Grande. Wari uzi ko se mu bitaramo byose yakoze ari ikigeze kugwamo abantu barenga 22. Uyu muhanzikazi azwiho kuba akunda ipusi cyane, ariko kandi akaba yanga kuyegera. Ikindi kandi akaba yanga cyane imineke mu buzima bwe, dore ko adashobora no kuyirya. Muri aka kanya tuvugana, mu minsi mike cyane ishize, uno mukobwa Ariana Grande akaba yaramaze kwemerera umuhungu witwa Gomez yuko bazabana ubuzima bwabo. Ngo ayikaze muri kino kiganiro, aho tugiye gusobanukirwa byinshi bitandukanye byaranze uyu muhanzikazi kuva mu bwana bwe kugeza aho ageze none. Ugiye kubana nanjye Abayo Yvette Sandrine. Ariana Grande Butera yavutse ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1993, aho yavukiye muri leta ya Florida. Nyina umubyara yitwa Joan Grande, akaba nawe yaravukiye Brooklyn, kandi nawe akaba kuri uruganda rukora ibikoresho by'itumanaho by'umwihariko muri ako gace ndetse n'ahandi hatandukanye muri kiriya gihugu. Se wa Ariana Grande nawe yitwa Edward Butera, akaba rero ari nyiri uruganda rukora graphic design cyangwa se nanone ibishushanyo bijyanye n'ikoranabuhanga. Ariana Grande rero akaba afite musaza witwa Frank Grande, akaba akora nawe mu ruganda rw'imyidagaduro, dore yuko azwi cyane nk'umu DJ, gusa ariko kandi akaba azwi cyane kuko ari umwe mu bahungu babana nabo bahuje ibitsina. Umuryango wa Grande mbere wabanje gutura i New York, gusa ariko nyuma aza kwimukira muri Florida mbere yuko uyu mwana w'umukobwa havukira. Ikindi kandi ababyeyi be bakaba baratandukanye afite imyaka hafi 9 y'amavuko, ibintu byatumye Ariana akurana nyina umubyara, ariko kandi na se umubyara bakaba barakomeje kugirana umubano mwiza cyane. Uyu mugabo nawe akaba atuye muri leta ya Florida. Ushobora noneho guhita wibaza uti hanyuma Ariana Grande yakuze mu buhe buryo, ni gute yaje kwinjira mu muziki? Nkuko tubikesha imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, Ariana Grande mu buto bwe yakundaga gukina udukino twa filime zitandukanye, ndetse kandi akaniyumvamo impano yo kuririmba. Mu mwaka wa 2011 nibwo yinjiye mu muziki, aho yasohoye indirimbo ye ya mbere, indirimbo yise The Way. Anga rero akaba yarafatanyije na Mac Miller, ndetse iyo ndirimbo ye bikaba byaraje kugenda neza cyane. Iyo ndirimbo irakundwa, gukundwa kwayo bikaba byaraje kwiyiza ku isonga ku rutonde rwa Billboard Hot 100 icyo gihe. Bikaba byaratumye album ye ya mbere ayisohora mu mwaka wa 2013, maze ahita yita Yours Truly, ikaba rero yaraje kuba iya mbere kuri Billboard 200, dore ko ari album yakunzwe cyane ndetse ikanashimwa na benshi bitewe n'uko yari yayikoze. Ibi rero bikaba byaragiye bituma Ariana Grande arushaho kumenyekana, dore ko yarakoze agashya ko kwinjira mu muziki ndetse kanahita asohora album ya mbere igahita ikundwa cyane, kandi ari ibintu bitari bimenyerewe. Mu mwaka wa 2014 Ariana yatowe muri The Music Business Association nk'umuhanzi w'umwaka ufite icyerekezo cyiza. Ibyo ngibyo rero bikaba byaramushoboresheje gukora izindi album zakunzwe zirimo nka My Everything,
Best Mistake ndetse n'izindi. Ariana Grande Butera yagiye agira uduhigo dutandukanye muri muzika nyuma y'icyo gihe akimara kuwutangira, harimo nko gukorana indirimbo n'abahanzi bakomeye barimo nka Nicki Minaj, Iggy Azalea, Jessie J ndetse n'abandi benshi batandukanye. Ariana Grande kandi ni umwe mu bahanzi batumiwe kuririmbira muri White House ubwo Perezida Obama yari akiri ku butegetsi muri kiriya gihugu. Mu kanya gatoya noneho reka tuze turebere hamwe byinshi bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwite bw'uyu muhanzi abantu benshi badakunze kuba bazi. Ikintu cya mbere wamenya ni uko ababyeyi ba Ariana Grande bahisemo izina rye nyuma yo gukunda kimwe mu bitente cyitwa Oriana mu mashusho yitwa Felix the Cat, maze rero Ariana Grande ahita yiterwa kiriya gipupe cyitwa Rihanna kigaragara muri ariya mashusho nyine twababwiye. Nyirumubyara yitwa Joan Grande Butera, akaba rero yaramye agira uruhare ruri mu mwuga wa Rihanna kuko yamushyigikiraga muri buri kimwe kandi akamufana cyane. Uyu nyina wa Ariana Grande ariwe Joan Grande akaba afite sosiyete ikora ibikoresho by'itumanaho, aho ndetse nakunze kugaragara mu bikorwa bitandukanye by'umwana we. Se wa Ariana Grande witwa Edward Butera yavutse ku itariki 20 z'ukwezi kwa 9 muri 1958, akaba rero akunze gukoresha Twitter cyane aho yerekana uburyo yishimira umukobwa we kandi nawe akaba ari umufana ukomeye. Musaza wa Ariana Grande niwe mukuru cyane kuri uyu mwana w'umukobwa, dore ko uyu muhungu amurusha imyaka 10 y'amavuko. Ariana afite imbwa zigera kuri 6, ari binakunze kuvuga ndetse binakunze kugaragaza uburyo akunda imbwa cyane. Gusa ariko nubwo bimeze bitya mu biganiro bye, akaba akunze kugaruka ku buryo rwose aramutse yigiriye amahirwe yakwitungira amapusi, ariko kandi ngo akaba yatinya cyane, kandi burya ngo imineke nayo ntabwo ajya abasha kuyirya, arayanga cyane rwose ntabwo ayikunda. Ariana ni umuvegani, bivuze ko atarya cyangwa se ngo akoreshe ibikomoka ku nyamaswa kubera yuko we yirira kandi akikundira gusa ibimera. Abafana ba Ariana Grande bitwa ba Rihannetters, icyakora ku itariki 27 z'ukwezi kwa 3 mwaka wa 2014, Ariana yavuze yuko yifuza yuko abafana be bitwa Loves aho kuba rero iryo zina biyitaga. Gusa ariko icyo gihe bano bafana be bamusabye gukomeza kubarekera izina ryabo bagakomeza bakitwa Arihannetters. Icyo gihe rero bakaba barakomeje kugenda bakora tweet cyangwa se berekana yuko izina ryabo ari iryo ngiryo, maze biza kurangira n'ubundi Ariana byakiriye. Mu mwaka wa 2014 hatangajwe ko sekuru wa Ariana y'imyaka 90 y'amavuko yabashije gukira kanseri. Abafana ba Ariana bahise bakora hashtag yamamaye cyane icyo gihe, maze bayita We are proud of Grandpa Grande. Nyirakuru wa Ariana yizere ko gusinzira wambaye ubusa ari kimwe mu bintu byiza cyane wakora mu buzima. Iyo mpamvu rero akaba ari Ariana Grande yatangaje ko mu buzima bwe bwose adashobora rwose kurara yambaye umwenda n'umwe. Ariana rero ni umukobwa ufite ikibibi ku rutugu rw'ibumoso kandi akanagira fosete kuri iri tama ry'ibumoso. Ariana Grande afite uburebure bwa 1.53 cm, akaba akunze gutangaza ko ari cyo kintu gikunze gutuma abantu bamwita umwana. Ariana yize mu ishuri rya Pinecrest School ndetse na Northbrook Preparatory School, gusa ariko kandi akaba yaraje kuva mu ishuri atarangije kwiga kugira ngo aze gukomeza umuziki we kandi azawukore neza cyane. Akaba yaraje kureka ishuri maze abanza gukurikirana ibyerekeranye n'impano ye, aho cyane cyane yitaga ku byerekeranye no gukina filime ndetse no kuririmba. Ibyo ngibyo rero bikaba byatumye ababyeyi bamushakira barimo kuza kumwigishiriza mu rugo, dore ko urebye aho ngari nawe yaje kurangiriza amashuri. Ni kenshi kandi Ariana Grande yakunze kugaragaza yuko rwose adakunda kwiga, ko ababyeyi bakabaye barika abantu bagakurikira impano zabo. Ariana Grande kandi yavuye mu ishuri kugira ngo akore umwuga we wa muzika. Icyakora kandi yakomeje kwihugura, yarangiza agahura n'abarimu bakomeje kumwigisha ndetse no kumufasha mu masomo y'ubuzima. Afite imyaka 3 y'amavuko, Ariana yagize inshuti ye ya mbere. Iyo nshuti akaba ari Justin Timberlake, umuhanzi yakundaga ndetse avuga yuko amufata nk'icyitegererezo na n'ubu. Ku myaka 10, Ariana yafatanyije n'abandi bana gushinga itsinda ry'abaririmbyi ryo mu majyepfo ya Florida, maze baryita Kids Who Care. Rikaba ari itsinda ryakoraga cyane cyane ibikorwa byo kuririmba ndetse bakanakusanya imfashanyo bakajya gufasha abantu batishoboye. Ariana Grande yakundaga cyane itsinda One Direction, kandi indirimbo yitwa One Thing niyo ndirimbo yabo ngo yakunze cyane. Gusa ariko rino tsinda nyuma rikaba ryaraje gutandukana. Uyu mukobwa atekereza yuko ibisimba bya Penguin ari inyamaswa nziza cyane. Mu kiganiro na manager wa Ariana Grande witwa Scott Brown, yatangaje ko Ariana Grande ari umwe mu bantu beza yigeze abona kandi ngo akaba ari umuntu utangaje cyane mu buzima bwabo. Ariana ajya abura amaraso mu mubiri we, ibyo ngibyo rero bigasaba yuko arya ikintu runaka kugira ngo ubuzima bwe rwose bukomeze kugenda neza cyane. Ariana Grande yagize gutangaza ko abantu fatira ikitegererezo, uwa mbere ari Marilyn Monroe, umunyamerika wabayeho mu myaka ya kera.
Ariana kandi yagiye kuri YouTube bwa mbere ku itariki 21 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2007. Ibyo ngibyo rero bikabimugira umwe mu bantu ba mbere ku isi babashije gukoresha runo rubuga rwa YouTube. Banki y'isi akaba ari nawo muryango munini w'iterambere ku isi ukurikira Ariana Grande ku rubuga rwa Twitter. Ariana kandi akaba afite amukurikira barenga miliyoni 70 ku rubuga rwa Twitter guhera mu mwaka wa 2020. Mu mwaka wa 2011 kandi mu kwezi kwa 12 nibwo uyu mukobwa yuje abantu bagera kuri miliyoni 1 bamukurikiraga kuri Twitter. Uvanyemo naho ngaho kandi uyu mukobwa akaba ari umwe mu bantu bakurikirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga, dore ko nko kuri Instagram aza mu bantu 5 ba mbere ku isi bakurikirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga. Nyina wa Ariana Grande yigeze gutekereza yuko hari igihe umwana wazakura akaba umwicanyi, kuko ngo akiri umwana yakundaga kwambara maske za Halloween maze akazenguruka hirya no hino afite ibyuma mu nzu, ku buryo nyina yageze aho ngaho yifuza kumujyana ahantu bazamuvure. Yatekerezaga yuko uyu mwana rero rwose nta kindi gikorwa na kimwe azakora, dore ko ngo yakundaga kureba filime ziteye ubwoba cyane kandi agakunda cyane cyane abicanyi b'abakobwa. Gusa ariko ku bw'amahirwe ibi byose bikaba byaraje kurangira umwana wahindutse umuhanzi. Uwe mu nshuti magara za Ariana Grande witwa Janet ku bw'impanuka umunsi umwe yashyize ahagaragara nimero ya telefone, maze abantu bose bahita batangira guhamagara uyu muhanzi. Ariana Grande yagiye mu gitaramo bwa mbere mu mpeshyi z'umwaka wa 2011, aho icyo gihe rero kwari kugira ngo abashe kubona Katy Perry. Mu mwaka wa 2015 Ariana yatsindiye ibihembo bitandukanye harimo nk'icya MTV Millennium Award muri Global Instagram of the Year ndetse n'icya International Hit of the Year kubera indirimbo One Last Time. Uvanyemo n'ibyo ngibyo rero uno muhanzi akaba yaragiye ahabwa n'ibindi bihembo bitandukanye. Muri aka kanya rero ushobora kuba urimo kwibaza uti Ariana Grande kubera izina rye butera we n'u Rwanda bahurira hehe? Ariana Grande benshi bakunze kwibaza ibisekuru bye, dore ko usanga ahantu hose batangazwa n'ubwiza bwo mu maso by'uyu mukobwa, akaba kandi anafite imyaka 27 y'amavuko, akaba ariko kandi akigaragara nk'umwana mutoya cyane. Hanyuma rero kuba yitwa izina butera bikaba byarakunze gutuma benshi muri twe twibaza aho yaba yarakuriye cyangwa se nanone yarakwiye iryo zina. Ntabwo twabuze gukeka yuko yaba afite ibisekuru muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda, ariko se koko byaba ari byo? Uyu mukobwa mu bigaragara nuko ari umunyamerika ariko ufite inkomoko mu Butaliyani. Ikindi cyari kandi nuko mu bisekuru bye byose rwose Afrika nta hantu na hamwe igaragara. Ikindi kandi akaba akunze kwita umunyamerika w'umutaliyani. Ibyo ngibyo rero bikabishaka kwerekana uburyo rino zina rye butera ari izina rikunze gukoreshwa ahantu hagiye hatandukanye hirya no hino ku isi. Muri aho ngaho rero hakaba harimo igihugu cy'u Rwanda, igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibice bitandukanye by'Ubwongereza ndetse no muri Afrika, igihugu cya Gabon ndetse na Mali, nabo rino zina butera bakaba bakunze kurikoresha. Igihe ari cyo nuko ubusobanuro bwa za butera muri ibyo bihugu byose nta kabuza rwose ari ibintu bitandukanye. Ibyo ngibyo rero bikaba bisobanura neza yuko Ariana Grande nta sano na rimwe rwose afitanye n'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Mu kanya gato noneho reka tuze turebere hamwe Ariana Grande mu rukundo. Uyu mukobwa numwe mu bantu bakunze guhinduranya abasore kenshi, ndetse kimwe nk'ibindi byamamare Ariana Grande nawe yagiye avugwaho kenshi gukundana n'abasore batandukanye, kabone nubwo yarakiri mutoya mu myaka. Muri abangaba rero abamenyekanye bo ubwabo bonyine barahagije. Urugero, kuva mu mwaka wa 2008 kugeza muri 2011 Ariana yakundanye na Graham Phillips, maze baza gutandukana, akundana na Jay Brooks wo mu itsinda ryo muri Australia. Nyuma y'inabaza kugira undi mubano na Nathan Skies, uyu nguyu akaba ari umuhanzi w'umwongereza, maze bamaze gutandukana Ariana atangira gukundana na Big Sean. Big Sean nayo baje gukundana urukundo ruravugwa cyane, gusa ariko nayo baza gutandukana, maze akundana n'undi witwa Jordan Viscomi, baratandukana, akundana n'uwitwa Ricky Alvarez, nayo baratandukana, maze akundana n'uwitwa Pete Davidson. Uyu Davidson urukundo rwabo rwarashyushye cyane, hanyuma baza no kwimukira mu nzu imwe batangira kubana. Gusa ariko nyuma bakaba baraje gutandukana ubwo havugwaga inkuru y'undi muhungu wahoze akundana na Ariana witabye Imana ku myaka 26 y'amavuko, aho rero abafana ba Ariana Grande icyo gihe bazahora bibuka umubano we na nyakwigendera Mac Miller. Ariana Grande ndetse na Mac Miller rero ubwo uyu muhanzi yarakiriho bakaba barakomeje kwerekana yuko bashyigikirana, ndetse uyu Mac Miller w'umuraperi akaba yarifurije Grande ishya n'ihirwe, ubwo Davidson yasabaga Ariana Grande ko yazamubera umugore ubwo bari barimo kubana mu nzu imwe.
Mac Miller rero akaba yaraje gupfa mu buryo butunguranye mu mwaka wa 2018 nyuma yo gukoresha ibiyobyabwenge birengeje urugero. Urupfu rwa Mac Miller rero rukaba ari rwo rushyirwa mu majwi rushobora kuba rwarabaye intandaro yo gutandukana kwa Pete Davidson ndetse n'uyu muhanzikazi Ariana Grande. Nyuma y'urupfu rwa Mac Miller rero Ariana Grande abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze yaranditse ati nagukunze umunsi nahuraga nawe bwa mbere mfite imyaka 19 kandi nzahora ngukunda, ntabwo nshobora kwizera yuko utakiri hano. Nyuma y'abo ngabo bose rero Ariana yaje kuba nk'utuje gakiya mu rukundo, ariko mu mpera z'umwaka wa 2019 aza gutangira kuvugwa mu rukundo n'uwitwa Gomez. Urukundo rwabo rukaba rwaranageze ku yindi ntambwe mu minsi mike cyane ishize, aho uyu mukobwa yatangaje abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze ko yambitswe impeta y'urukundo n'umukunzi we Dalton Gomez bamaze hafi umwaka bakundana. Uyu mukobwa rero ukora mu njyana ya pop akaba yaranditse kuri konti ya Instagram tariki 20 Ukuboza umwaka wa 2020 avuga yuko yambitswe impeta imuteguza kurushinga, maze arenzaho amagambo avuga ati n'ubuziraherezo. Ariana rero yagaragaje ino impeta yambitswe n'umukunzi we ahita yerekesha amagambo y'urukundo ashimangira urugendo rushya atangiye, by'umwihariko n'uyu mukunzi we Dalton Gomez. Ibyamari bitandukanye birimo nk'umunyamideli Hailey Bieber akaba n'umugore wa Justin Bieber, umunyamideli Kim Kardashian, Scooter Braun n'abandi benshi batandukanye bakaba barifurije ishya n'irwa Ariana Grande ndetse na Dalton Gomez kugira ngo urukundo rwabo ruzabageze kure kandi ruzakomeze kugenda neza cyane. Scooter Braun abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze yaranditse ati Dalton uri umugabo w'umunyamahirwe, Ariana Grande turagukunda kandi twishimiye intambwe wateye. Ariana Grande nabwo yakunze kugaragaza n'umukunzi we mushya, ahubwo yakunze kuvuga yuko ari inshuti ye hafi kandi akaba ari umuntu wuzuza ibyifuzo bye cyane. Ikindi kandi uyu mungu ntabwo ari umuntu ukunze kugaragara cyane mu myidagaduro, bikaba rero byarateye abantu benshi kwibaza uwo ari we. Makuru yabashije kumenyekana ni uko uyu muhungu ushatse wamwita umukomisiyoneri cyangwa se nanone umuntu urangira abantu amazu iyo benda kuyagura. Uyu nguyu rero niwe uzabana na Ariana Grande mu myaka iri imbere. Mu kanya gatoya reka tuze turebere hamwe imwe mu bihe bitazigera byibagirana byaranze umwuga cyangwa se ubuhanzi bw'uyu mukobwa. Duhereye mu bitazibagirana kandi byavuzwe cyane ni igitaramo Ariana Grande yakoreye mu gihugu cy'Ubwongereza. Iki gitaramo rero kikaba cyararangiye abantu bagera kuri 22 bose basize ubuzima. Ibyo byari mu ijoro ryo ku munsi wo kuwa mbere ari tariki 22 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2017. Ni mu gihugu cy'Ubwongereza ari mu mujyi wa Manchester, aho icyo gihe haturitse igisasu maze gihitana abagera kuri 22 abandi 59 barakomereka mu gitero cy'iterabwoba cyabaye ubwo hari amaze kuba igitaramo cya Ariana Grande. Iki gisasu rero kikaba cyaraturitse ahagana ku isaha y'isa 4:30 z'ijoro ku isaha yo mu Bwongereza. Ahangaha rero akaba ari ahagana saa 5:30 z'ijoro hano mu Rwanda. Icyo gitero cy'iterabwoba kikaba cyarabaye nyuma y'igitaramo umuhanzi Ariana Grande yari amaze gukorera muri iyo sare. Abari baje kureba icyo gitaramo rero bari biganjemo urubyiruko, aho bamwe bari batangiye gusohoka ubwo igisasu cyaturikiraga. Abantu rero bahise bakwira imishwaro ndetse abo ngabo twabwiye bose basiga ubuzima. Umugabo watanze ubuhamya mu bambere witwa Gary Walker wari wanazanye n'umugore we kureba kino gitaramo yatangarije BBC uko byagenze. Yaravuze ati ubwo twari tumaze kumva indirimbo ya nyuma, ako kanya twabonye umurabyo wakurikiwe no guturika, twahise tubona imyotsi. Gary Walker akaba yarakomerekejwe n'icyuma mu kirenge, naho umugore we rero ahita akomereka mu nda. Polisi yo mu mujyi wa Manchester yatangaje yuko umuntu w'umugabo ari waturikije icyo gisasu, ariko kandi nawe akaba yaraje kukigwamo. Nyuma ya kino gitaramo Ariana Grande yaramaze gukorera mu Bwongereza, ariko kandi kigateza ibyo bibazo. Uyu munyamerikakazi wari mu bitaramo byo kuzenguruka isi yatangaje yuko yashenguwe n'ibyabaye cyane, aho mu butumwa yanyujije kuri Twitter yanditse ati nashengutse umutima, bikuye ku mutima ndihanganisha bagize ibyago. Nta magambo yo kubisobanura nabona rwose. Uwari minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Theresa May yatangaje yuko icyabaye ari igitero cy'ubwiyahuzi kidasanzwe ndetse yihanganisha imiryango yabuze abayo. Yongeyeho yuko rero iperereza ryahise ritangira kugira ngo bamenye impamvu yateye ibyo bibazo. Nyuma y'iminsi mike rero ubwo kiriya gitaramo cya Ariana Grande cyari kimaze guhitana abantu 22 ndetse na nyuma gato yuko iperereza ryari ritangiye, umutwe wa Islamic State waje kwigamba kuba inyuma y'ubu bwicanyi, ariko kandi ntabwo yigeze utanga ubusobanuro burambuye ku muntu waba waratumiye cyangwa se uburyo yakoresheje kugira ngo uhitane abo bantu. Mu bantu 22 bapfuye, polisi y'Ubwongereza yasanzemo umusore w'imyaka 22
aho byaketswe yuko uyu musore witwa Salman Abedi ari ushobora kuba waraturikirije icyo gisasa aho. Nyuma yaho rero Ariana Grande yateguye ikindi gitaramo cyari kigamije gukusanya amafaranga y'inkunga by'umwihariko yo gufasha imiryango yagizweho ingaruka n'icyo gitero cyabereye aho yaramaze gukorera igitaramo. Ahangaha ariko akaba yarakoze ibingibi yabanje gutanga ubutumwa bwo kwihanganisha imiryango yagwiriwe n'ibyo byago, yiseguye ku bafana be ababwira ko ibyabaye byamuteye agahinda. Nyuma rero Ariana Grande yasuye bari bakiri mu bitaro ndetse yunamira n'abapfuye. Yaje kongera gusubiramo ikindi gitaramo rero maze cyita One Love Manchester, aho Ariana rero kino gihe yongeye gutaramira ku nshuro ya kabiri abari batuye mu mujyi wa Manchester, ndetse haboneka amafaranga menshi cyane yo gufasha imiryango yagizweho ingaruka n'ibyo byago. Abantu batandukanye rero nabo bakaba barashimishijwe cyane na kino gikorwa cy'uyu mukobwa. Nyuma y'ibingibi byose ubuyobozi bw'umujyi wa Manchester bwaje kumugira umuturage wabo w'icyubahiro. Uwari umuyobozi w'umujyi wa Manchester ari we Sir Richard Lees yaravuze ati Ariana Grande ni umunyamerika, byari kumvikana yaza guhita afata indege akitahira, byari kumvikana rwose iyo avuga ati nta nubwo mu Bwongereza nzongera kuhakorera igitaramo, ariko ntabwo ariko yabigenje. Yavuze ati oya, ndi umuhanzi, ngomba gusubira hariya rwose narangiza ngakora igitaramo. Uyu wari umuyobozi w'umujyi wa Manchester akaba yaravuze ko ibyo Ariana Grande yakoze byagaruye icyizere mu bihumbi by'abantu, aho ndetse byanarangije akusanyije amamiliyoni yafashije mu gufasha abagizweho ingaruka n'icyo gitero. Sir Richard wari umukuru wa Manchester akaba yavuze yuko rero yifuje yuko Ariana Grande ahinduka umuturage w'icyubahiro w'umujyi wa Manchester, ibintu bifatwa nk'ibintu bikomeye cyane muri kiriya gihugu. Mu butumwa rero yanyujije ku rukuta rwa Instagram, Ariana yaranditse ati ntabwo nzi icyo navuga, amagambo ntabwo ahagije, biranshimishije kandi binteye ishema, umutima wanjye uracyari kumwe namwe, ndabakunda murakoze. Muri kino gitaramo kandi abahanzi batandukanye bagiye kwifatanya na Ariana, aho muri aba ngaba twabwira nka Justin Bieber, The Black Eyed Peas, Coldplay, Miley Cyrus, Marcus Mumford, Niall Horan, Little Mix, Katy Perry, Take That, Imogen Heap ndetse n'umuhanzi Pharrell Williams. Kugeza muri kano kanya tuvugana, Ariana Grande afite indirimbo nyinshi cyane zagiye zikundwa ku buryo rwose udashobora kuzivuga zose ngo zirangize. Uyu muhanzi kandi yahawe ibihembo bitandukanye bya American Music Awards, ibya MTV, ibihembo by'amaradiyo ndetse n'amateleviziyo akomeye muri kiriya gihugu ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ariana Grande kandi yanakoze ibitaramo byinshi bitandukanye byagiye bizana abafana, byose byakomeje kumwerekana nk'umuntu ufite impano idasanzwe kandi ukunzwe mu buryo bukomeye. Tugeze ku musozi w'ikiganiro cyacu cya none. Niba hari ikintu uzi kuri Ariana Grande waza kuza kudusangiza igitekerezo, aho ngushimira cyane iyo twabanye kuri uyu munsi, nkagusaba kuza kutubwira umuhanzi wundi cyangwa se ikindi cyamara yifuze ko twaza kuganirizaho ubutaha. Wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese
ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi k'uwo ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri interineti, ubwo ukaba ubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire aba avuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza aba avuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori aba avuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.